ku gicamunsi cyo kuri wa gatatu tariki ya 13 Gicurasi 2026 habaye igikorwa cyo gusoza icyumweru cy'uburezi gatolika mu rwego rwa paruwase ya Gikondo yo muri Archdiocese ya Kigali. Ni igikorwa cyabimburiwe n'igitambo cy'Ukaristiya cyaturiwe muri paruwase gatolika yitiriwe Mutagatifu Vincent Paroti ya Gikondo. Ni igitambo cy'Ukaristiya cyatuwe na Padiri Izaki Izategeka, akaba padiri ushinzwe uburezi muri iyo paruwase. Nyuma y'igitambo cy'Ukaristiya hakurikiyeho igikorwa cyo kumurika ibikorwa byateguriwe kuzerekanwa muri iki gihe cy'isozwa ry'icyumweru cy'uburezi gatolika. Bimwe mu byo bamurikaga harimo imbyino gakondo, imivugo, indirimbo, imurikamuco, inkuru ishushanyije, akarasisi n'ibindi. Ni igikorwa cyitabiriwe na bimwe mu bigo by'amashuri biri muri paruwasi ya Gikondo. Harimo Sevensa Paroti Academy, Apapedi Murambi, École Primaire Saint Jean Chrysostome, Green County, urwunge rw'amashuri rwa Vincent Paroti Igikondo, urwunge rw'amashuri rwa Mburabuturo. Byamuritswe byagombaga kuba bijyanye n'insanganyamatsiko ijyanye n'icyumweru cy'uburezi gatolika igira iti ndera neza, nkure neza, nkore neza. Gusoza icyumweru cy'uburezi gatolika ku rwego rwa paruwase ni igikorwa kibanziriza isoza ry'igikorwa ngarukamwaka kibanziriza isozwa ry'icyumweru cy'uburezi gatolika mu rwego rwa diyoseze. Ni igikorwa kandi gihuriza hamwe abarezi, ababyeyi, abana n'abayobozi ba Kiliziya Gatolika. Kikaba kibanda ku gushimangira ireme ry'uburezi, indangagaciro n'imyitwarire myiza. Ni igikorwa kigizwe no gushimira abarezi bitwaye neza n'amashuri yitwaye neza, hibandwa ku ireme ry'uburezi, hagarukwaho ko uburezi butari ubwo gutanga ubumenyi gusa, ahubwo n'ubwo kurera umwana wese ku ndangagaciro za gikristu n'umuco nyarwanda. Ababyeyi bakangurirwa gukurikirana abana babo, bakabafasha kwiga kandi bakabajyana mu mashuri. Iki gikorwa kikaba giteganyijwe gusozwa ku itariki ya 16 Gicurasi ku rwego rwa Archdiocese ya Kigali. Ukareba uko insanganyamatsiko iri kugenda yiganza. Eric Musabyimana ku bwa Hobe, akanyamakuru k'abana. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mwakoze cyane, mushyike amahoro, musuhuze ababyeyi.